Yego, mani sabayo Eric abenshi bazi nka Karadiyo ni umunyarwanda kugeza umugo ubufite bihe byiza n'abantu babibona ko ambaye jezi ya Forza bimeze bite turu ya kugendekeye te muri rusange nka Karadiyo umero. Nyine turu yo ntago navango yangendekeye neza kuko ntawe twatwirangiza. Tubashaye ikina imunsi nyine no munsi wa gatandatu akarindwe turu gukina. Nyine kuri je ntago byangendekeye neza kuko nabaganzi wende ko nabaganzi wende ko cyo kuzaza muri top 10 ako bacacu bakacane ako nyine nagiraga muri izi stage za nyuma nyiri ndi mu 10 ba mbere nyine nabaganicaye mu ndimo ako nyine ubu ni 15 ako bacacu bakacane ko naza ko umunsi wa nyuma cyo kuza muri top 10 ko umunsi wa nyuma urakomeye kandi nyine uyu munsi mwe iminsi nahinze ko yacho kuza tena etape etape kiyeje mu ni one nafo kasinze cyane uko wone nyine isozere zazamuka so nyine birangira nyine bitabaye urabizi nyine bitabaye urabyakira ukavati ngo uyu munsi byanze ikatije ngo sonde ne biremera nyuma kejo byanze mu bihe bya nyuma nkuko uri kubivuga uyu munsi ni igitambika uyu munsi byo uri guteganya gukina so uyu munsi kundi bimeze nyine tubaza gutegereza nyine batugeze yo nako dufite mu superintendent twakururira Didier twaza kumukurura batuye muri superintendent turebe ashobora kuza imbere cyane hanyuma uri ku munsi w'ejo dusoza kuri etape ya nyuma nabwo bizaba bimeze nk'iyarangiye ejo ku munsi wa gatandatu naho uracyafite icyizere cyane yes nacyafite icyizere pe nacyafite icyizere cyane kuko twebwe n'ikipe yanjye n'abagenzi banjye dufatanyije nyine nka ikipe turacyafite icyizere ngo ejo twatsinda etape kuko urakomeye cyane kandi icyiza gihari wenda ntabwo tuzarangiza ahamanuka tuzarangiza ahazamuka bashobora kuzaza kumufasha nyine tukajya gutsinda etape ejo.